Njyewe nitwa Mukamudenge Yudita, navutse mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda mirongo itanu n'icyenda, mvukira mu murenge wa Rubengera, ubu ni mu kagari ka Mataba. Hari muri komine Mabanza icyo gihe, ubu ngubu tuvuga ko ari akarere ka Karongi, umurenge wa Rubengera. Navutse mu bana umunani, mvuka ndi imbyaro ya gatatu. Umwana mutoya nakundaga kwiga, urebye nta n'imirimo yo mu rugo nakundaga kumenya. Icyo bantumaga sinaburaga kugikora, ariko rero cyane cyane nakunze kuba ndi umunyeshuri. Nize amashuri abanza bita primeri, niga andi atatu yo kuyaherekeza twitaga familiyari. Naje kugira amahirwe yo kubona akazi ko kwigisha ibyo bitaga fuwayi. Icyo gihe kera babyitaga fuwayi, baza kubivugurura biba ikigo gitsura amajyambere. Bigezeho byasoje tubyita ikigo gihugura abaturage ubutitsa bitaga IGA. Nshobora kuba narashatse mfite nk'imyaka 23. Nashatse muri uyu murenge wa Rubengera mu kagari ka Kibirizi. Uyu ngubu ntawe ukiriho, yarashaje. Yitabye Imana, n'ubundi imbyaro twaraziciye, ariko twabyaranye abana batandatu, bose barize. Icyo gihe abakobwa ntibahabwaga ijambo, ariko twari dufite data ujijutse, ntabwo yigeze asumbanya abana bacu. Hagaragaraga imirimo y'ubuhinzi, ariko data yo yari umucuruzi. Ubwo rero yaracuruzaga, mama agahinga, natwe twafashije mama guhinga. Igihe twabaga tutagiye ku ishuri, twabaga turimo kumufasha imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi. Eya, icyo gihe nta byari biriho. Byabayeho nyine ndi mukuru, ndi umumama, ariko twe turi abana ntabwo byari biriho, ntabyo twari tuzi. Twabonaga ko ari ibintu by'Abanyakigali, kuko inaha ngaha hano i Karongi cyangwa se mu cyahoze ari perefegitura Kibuye, ntabyo nari narahabonye, nta muntu wari warabigiyemo nigize mbona. Twumvaga ari ibintu by'abantu baturuka i Kigali cyangwa n'ahandi, ariko inaha mu giturage ntaho nari narabibonye. Twumvaga ko ari iby'abantu bakomeye, bajijutse cyane. Mbese sinajyaga ntekereza na rimwe yuko bishobora kuba byaba no ku muturanyi wanjye, usibye n'umwana wanjye. Narabimenye abimbwiye, mbanza kumva ko ari ibintu bidashoboka, ariko ngezeho ndavuga ngo ko nta tegeko ribihana, se nagende, nibimunanira azagaruka, nta kibazo kizaba gihari. Ariko ngiye kumva, numva ku munota wa mbere numva ngo yapashije, nuko ndavuga ntubwo ngubwo urugamba ruratangiye. Nahatane nari wari urwo narutsinda, azarutsinda natarutsinda, kandi nabwo nta kibazo. Gusa numvaga ko ngomba kumusengera. We nakugenda no kuva ku munota wa mbere, we yari afite icyizere, ariko ngiye numva nibaza ibyo ari byo. Ikintu ntabashije ngiye numva ntabasha kugira icyo nkoraho, ndagisengera gusa nta kindi. Nawe niko nabigenjeje, nibyo byibye nyine. Numvaga ibyanjye ari ugusenga, kuko ntacyo numvaga ngiye nabasha kubikoraho, ntacyo nari kubasha kubikoraho. Muri sare bari barimo nari impari, umutima numvaga nkeye, numvise nishimye, kuko niyo sare kuyigeramo nabyo numvaga ari ibintu byiza, kuko nta yindi sare nari narigize njyamo imeze nk'iyo ngiyo. Cyaranshimishije. Ku ruhande rwanjye numvise impinduka yabaye, nuko nabashije nanjye kumenywa n'abantu benshi, nawe kandi yamenywe n'abantu benshi. Habaho impinduka yuko yambaye n'iryo kamba, kuba yararyambaye nabyo numvise ari ibintu bishimishije. Uko mbayeho bitewe n'uko mwese neza yabaye popularite se. Yesi, no mu buzima bwawe busanzwe bwa buri munsi. Ubuzima bwanjye busanzwe bwa buri munsi ubwo
yabaye Miss Popularity na mbere nari nsanzwe nge nifite ikibazo cy'uburwayi. Ntabwo rero nahindutse ndago ngira imbaraga mbashe kugira icyo nkora kigaragara yuko hari intambwe nateye kubw'uko yabaye Miss Popularity. Nibera ahangaha gusa nta kindi. Njyewe narwaye diyabete mu mwaka w'2005 mba mu buzima bw'uburwayi rero kugeza n'uwo munsi. Suzanne ubundi ni umwana w'umuhererezi na mbere yari asanzwe ari umwana ukunda guteta kuri njyewe. N'iyo turi kumwe rero n'ubu ngubu aba ari kuntetaho, ariko cyane cyane ngashimishwa n'uko kuba yaba Miss Popularity ntabwo yigeze ahinduka ngo yumve ko hari igihindutse kuri we nanjye. N'ubundi ni umwana nk'uko bisanzwe, inshuro nyinshi aba ari hano, usibye ko yaje kugeraho akajya kwiga ari muri ibyo bihari kwiga nyine aba ari ku ishuri, usibye ko korona yabihagaritse bihagarara ari ku ishuri tutari gukora ingendo zo mu ntara n'izindi, ariko bafunguye yaje ku mahangaha yongeye gusubirayo muri ino minsi ya vuba. Akora imirimo yo mu rugo hano yose yerekeranye n'isuku, yerekeranye n'imirimo yindi iba mu rugo buri gihe, no kuba ndi kumwe nawe biramunezeza. Iyo ari kumwe nanjye yumva anezerewe. Inama nabagira ni uko gusa batatinya ngo bumve yuko ibintu ari ibya kanaka, gusa upfa kuba umwana waramujyanye mu ishuri, igihugu kiba cyamutanzeho byinshi. Ntabwo rero watinya ngo uvuge ngo iki n'iki ntabwo umwana yagishobora cyangwa nticyamugeraho. Ubwo ngubwo gusa umuntu uwo ari wese namugira inama yo guharanira ko umwana yakwiga, iyo yize icyo ari cyo cyose amahirwe yose aba ashobora kumugeraho. Aya ntibakwiriye kumva ko ari uburara, kuko na mbere y'uko bimugeraho abandi twarababonaga kuri televiziyo nyine tukabona ukuntu rwose ikintu igihugu gishyigikiye ntabwo wavuga ngo ni uburara. Nta rindi banga usibye kumutoza nk'uko n'abandi bana b'abakobwa umuntu aba agomba kubatoza. Mbona nta rindi banga, ni ukumurera neza gusa nk'uko uba ubona bikwiriye. Ikintu gikunda kumurakaza ntabwo ajya akunda kungaragariza ko arakaye. Iyo ubu burwayi nababwiye ko bwamfashe 2005, ubwo rero ni ukuvuga ngo iyo ntaza kubonana n'abaganga nk'uko bikwiriye cyangwa ngo numvire inama z'abaganga ntabwo mba ngejeje iki gihe ngihumeka. Ni ukuvuga ko n'ubundi nitungiwe n'imiti, ntunzwe n'inama z'abaganga bangira buri gihe. N'ubundi bwo Imana niyo nkuru, niyo imbeshejeho cyane cyane, ariko rero nyine nk'uko mbihuze inama z'abaganga nizo zimbesheje. Hamwe nako inkuru z'ibitangazamakuru, iyo numvise itangazamakuru rivuze ikintu numva kitari cyo, rizanye ibintu byo kubeshya ntabwo binshimisha. Nko mu mwaka ushize wa 2019 ntabwo nabivugira ku itangazamakuru nanjye, gusa namwe muri abanyamakuru nkubwiye ko umunyamakuru uvuga inkuru itari yo atanshimisha. Ubutumwa nabaha ni uko bajya bavuga amakuru ariyo, ntibagire icyo babogamaho ngo babeshyere umuntu ibyo atavuze, cyangwa se ngo bamuvugeho babeshya ibyo batamubonyeho.